Yesu ashimwe bakunzi bakwizera Yesu TV. Uyu munsi rero twabatumiriye Pastor Byishimo Jean Bosco guturuka muri ministere yitwa New Paradise. Yes. Pastor turakwakiriye muri aka kanya wasuhuza abakunzi bose bakwizera Yesu TV aho bari hose ku isi. Murakoze kunyakira nzuhuje abakunzi bose bakwizera Yesu TV mu bice baherereyemo ku migabane itandukanye. Imana ibahereze umugisha. Pastor ubundi nubwo nkuvuze wakongera ukibwira abakunzi bakwizera Yesu TV. Badukurikiranye ku kwizera Yesu TV nitwa Pastor Byishimo Jean Bosco. Iwacu ni Gisenyi, ngora muri ministeri yitwa New Paradise, ndo mugabo. Imana ibahereze umugisha. Turakwishimiye cyane. Twongeye gusuhuza abakunzi bakwizera Yesu TV aho bari hose ku isi, abari ku mugabane w'u Burayi, Asia, Oceania, Amerika, Afrika ndetse na Australia. Abo bose turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo, tubashishikariza yuko mwakora subscribe, mwarangiza mugakora notification kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro tubagezaho, ijambo ry'Imana, ubuhamya ndetse n'izindi nyigisho n'impuguro zitandukanye. Turabishimiye mwaka kanya muri kumwe n'umunyamakuru witwa Francis Habimana Francis cyangwa se Habimana François. Tugiye kumva ubuhamya uyu munsi bwa Pastor Byishimo Jean Bosco. Uyu munsi rero aratugezaho igice cya mbere cy'ubuhamya bwe. Pastor, ubundi uri muntu ki muri makeya? Karibu. Ni umuntu usanzwe mu buzima busanzwe, navutse nk'abandi ngura nk'abandi, gusa nahuye n'ibitandukanye n'iby'abandi. Uravuze uti ndi umuntu usanzwe wavutse nk'abandi ariko nahuye n'ibidasanzwe. Impamvu mvuze ngo nahuye n'ibidasanzwe ku myaka yanjye icyenda cyangwa icumi, ngira ngo nibwo papa namubuze. Sinamumenye, nabwo barambwiye ngo yitwa kanaka aragenda, ntabwo nari munsi. Muri ubwo buzima rero bugoye, ubwo naho bwatangiriye kugorana bitewe naho tuvuka, kujya byari hatari byasabaga kujya gukorera abantu. Impamvu ngo ni ibintu rero bidasanzwe, nubwo kujya byari hatari njye nahuye n'ikibazo gikomeye. Ikibazo nahuye nacyo gikomeye ni uburwayi bwa mbere, narwaye indwara bita igicuri. Ufite iyo myaka icyenda? Oya, nari maze kugira imyaka cumi n'itanu kuko nari ndi mu wa gatandatu. Noneho mu guhura n'ibyo bizazane ako gahinda muri ubwo burwayi, nibwo nahise menya ko isi idasakaye. Kandi koko ntabwo isakaye. Ariko icyo gihe se warukijijwe, warasengaga cyangwa rutarakizwa? Navukiye mu itorero ngijijwe. Irihe torero? Navukiye mu itorero rya ADEPR. Noneho muri ubwo burwayi niho njaka guhera ko kuko buhamya mfite ni burwayi, ariko reka imbere aho ngaho narwaye ubwo burwayi bitunguranye. Gusa uko byamaze igihe byatumye niga umuntu. Umuntu ni iki? Umuntu si uyu w'inyuma tureba, si inyama n'amaraso. Kuko uko nikubitaga hasi injiro zirenze ebyiri ku munsi, naburaga umuntu unyegura. Noneho ubwo buzima ngabubamo, urumva abantu baranyinuba kurwara ibyo bintu amezi atandatu, ntabwo byoroshye ngo ubone umurwaza. Burya ikigeragezo kimaze ukwezi abarwaza urababona, ariko iyo kimaze kurenga ukwezi abo mwari muri kumwe baragusiga. So si ikibazo cyabo, ni ku isi iteye, nta n'uwo ducira urubanza. Kugira ngo rero iki gicuri iyi ndwara ikire, n'imbaraga z'Imana turi hano ngo tugaragaze gukora kw'Imana, turi hano ngo tuvuge gukomera kw'Imana. Muri izi mbaraga z'Imana uwo munsi wari umunsi w'igaburo ryera. Noneho muri uwo munsi w'igaburo ryera
igihe tugiye kwigaburo gera navuze amagambo akomeye ngunda kubwira abantu ngutazi gufata umwanzuro hera mu bukene mbira imana ngo mana numvise abantu bakuvuga numva abantu bakwamamaza numva abantu bakwemera numva abantu bakuvuga rero uyu munsi ninjya kwigaburo gera ngajya umugati ariwo mubiri wawe ngo igikombe ariyo maraso yawe bikivanga n'umubiri wanjye ngazongera kwikubita hasi nzajya gupagasa mbu umupagani nk'abandi noneho tugeze kwigaburo gera urumva abantu bose baranyitazaga kugira ngo hatagira uwo ngwira igihe abadiyakoni batugejejeho umutsima nawakira ariko mbwira Yesu ngo wibuke ibintu twavuganye wibuke ko nakubwiye ko ndashaka kuzongera kugiga ishuri aka ni agasuzuguro k'abazima ngishijwe nari ndi umuririmbyi noneho maze kwegera igaburo gera kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ntabwo ndongera kwikubita hasi kandi ntabwo bizagaruka amen imana ishimwe pastor noneho hari abantu batazi igaburo ryera harimo abantu bazakurikira Kwizera Yesu TV batazi igaburo ryera igaburo ryera ni iki kandi umumaro wawo ni iki nubuhe ryera ni ifunguro na meza y'umwami bikitwa ifunguro ryera bitegwa n'ahantu uri ni ukumanyagurwa kw'imitsima abantu bagasangira ni isezerano Kristo yasigiye itorero aho yavuze ngo ibi mujye mubikora munyibuka ndetse mu Bakorinto ho 13 avuga ngo ibi ni mujya kubikora mwinire mwisuzume mutagibwaho n'umugayo kandi murindirane udahaze ajye kugiwe rero ni ibintu bikorwa twibuka ko Yesu Kristo yacunguye itorero muri make hari abantu bazi ko indwara y'igicuri idakira ariko sinzi icyo wababwira amagambo y'inkomezi mwaka kanya nk'umuntu Imana yakijije iyo ndwara y'igicuri kwizera ni kimwe navuze ngo utinze gufata umwanzuro utinda mu bukene kandi imana uzamuye muri wowe ni igukiza ni icyo wizeye ni cyo kiguhindura njyewe narivuje ahantu hose hashoboka biranga ariko negereye ameza y'umwami uwo munsi sinongeye kugwa hasi rero nemeranya n'imana n'abantu mundeza amatwi ibyananiye abaganga ibyananiye abadokiteri Kristo twiringiye arabishoboye amen nuko umaze gukira igicuri rero byagenze bite winjiye mu murimo w'Imana ute n'ubuhe buzima watangiye kuko ubwo watubwiye mu myaka 15 ese wakize igicuri ugize imyaka ingahe gukira igicuri nayo ngize imyaka 15 ndangije seizeme primaire ndangira kwiga secondaire mwaka umwe ibiri itatu ine itanu itandatu maze gukora ikizame egzeta ya seizeme secondaire nabwo nararozwe urangije amashuri abanza baguhaye uburozi ndangije amashuri abanza nibwo nakize igicuri none ngiye kurangiza secondaire nakumaze kurangira kuko namaze gukora ikizame ariko amanota atarasohoka barandoga mbazuti rero bakoroze bate barandoza umubiri wanjye urabyimba napimye ibiro nibuka igihe nari ngifitiye ubwenge byari 180 igihe nari ngifitiye ubwenge ibiro ijana 180 barakuroze urabyimba ugeza ubwo urabyimba ku buryo no ku muntu urangije amashuri yisumbuye ubyimba kugeza ubwo upima ibiro 180 mbo aho nige nari ngifite ubwenge njobora kwijyana kuri toilette ariko narabyimbye kujya kuri toilette birananira ku buryo kugira ngo abantu bangeze kwa muganga byasabaga abagabo bari hejuru ya batanu barakuroze kubyimba cyane barandoze ndabyimba umubiri wose amaso arabura buzima burakomera ariko turi hano ngo tubwire abantu gukora kwemera amen haleluya turi hano ngo ubwiza bw'Imana bwongere bugaragara bashaka ko warunaniwe ariko reka ngo ubwire ngo Imana twiringiye ifite imbaraga zirenze ubushobozi bw'abana b'abantu amen narivuje nivuza mu bitaro byose muri iki gihugu kuko byageze igihe iwacu ubushobozi burabura cyane ko n'ubundi babonaga n'ikibazo ari igihe uvuga ugasanga uri ikibazo ntabwo wabihisemo ariko kubihindura wabishobora amen noneho nari n'ikibazo bigeze igihe leta ibyivangamo itangira kumvuza leta iramvuza imvuza mu buryo bukomeye injyana mu bitaro byose ndabyibuka tugeze se hashika abaganga barapimye basanga ndi normal baza umuntu nka nuko nkuko utagaragara utareba unosha ndi yumve bakakubwira ngo ni normal so noneho icyo gihe mbiranze nsubiza mu rugo ndambwira ati umucure atahe noneho ndataha maze gutaha
barindira ko ndi bupfe nico cyare kigezweho barindiriye ko ndi bupfe cyo ni kimwe yego barabivuze ariko nagiye muri koma imisi itatu ndahume kandi avuga noneho bajimba kazaho bari bunjingure bati twamushira hariya bati uyu muntu upfuye akiri umusore nawe yaba ari umunyamwaku twamujyaniriya ariko ugukomera kw'Imana ndi muri koma ku munsi wa gatatu numvise ijwi rimbwira ngo ntabwo urapfa amen iri ijwi ndagite rya marayika kuko ibihe nari ndimo ntabwo nagite rya satani kuko satani we yashakaga ko ngenda ariko marayika warambwira ngo ntabwo ndapfa noneho amaze kubwira ngo ntabwo ndapfa nditsamura noneho amaze kwitsamura abantu bati byishimarazo ubwo ari kwa muganga oya nari ndi mu rugo abaganga bari barabuze indwara ndi mu rugo ryamye hafi y'ihene n'indama mu mashwogororo kujya ari hatari urumva abantu baranenye naranukaga kamema ibyo birangiye maze kwitsamura ubuzima busa naho bugarutse nyine ndangira kureba ariko ndebera muri wa mubyibuho ndabyita umubyibuho kabije sinzi niba ari umubyibuho kabije ariko ntabwo ariho muri bwa burwayi noneho bimaze ko maze gusa n'ugaruye ubuzima umubiri wanjye utangira gutobagurika noneho uko utobagurika akajya asohoka mw'uruzi rw'ururenda ese pastor aya makuru uri kuduha ubuhamya hari abantu babuzi bakubonye muri icyo gihe umva hari abantu bandwaje hari itorero nasengeragamo icyo gihe wasengeraga he nari n'umupandekote aho nyine ku gisenyi aho iwacu muri Nyabihu gisenyi naho nagiye gukorera umurimo ahubwo muri Nyabihu iwacu muri Nyabihu yego aho mvuka yego hari n'umumama wandwaje rwose wanyirukagaho icyo gihe ndiyari umupandekote ariko yari afite umutima wo gufasha ndamushimiye rero Imana imuhereze umugisha amen noneho umubiri utangira gutobagurika umubiri utangira kuva mu rurenda ntemfite agashiki kanjye gatoya ndagakunda kakajya kajya kumena iyo myanda noneho umubiri wanjye uragenda uratunuka mba nk'umuntu watwitswe ufite ubushe noneho muri ubwo buzima numva iwacu ndahanze urumva naharwariye igicuri bwa mbere mbarwariye ibyo binyagwa noneho numva ndahanze kujya ni hatari ndagera mu bantu nganuka najya kwicara mu rusengero abantu bakambunga noneho numva ubuzima burananiye ubuzima bunaniye mbita nigira igisenyi maze kujya igisenyi mu mujyi bwo nyine navuye iwacu njya igisenyi navuye iwacu n'amaguru njya igisenyi n'amaguru harimo ibirometero nka 25 noneho ngeze igisenyi nabwo kujya mu rusengero bikananirana uko nageragamo ukumva umunuko ni wose nta mubiri utaguhinduka umubiri waguhindutse ujye ubyihorera ngajya mu rusengero mu gitondo muri nibature ntabwo nasengaga ku manwa najyaga muri nibature kuko ku manwa ho barambungaga nyine ninjiraga mu rusengero bakumva n'umunuko ariko ndibamenye ninde wawuteje ubundi mba mu musozi wa Rubavu abantu bawuzi hari n'abatipe twabanyemo umva twabaye mu musozi wa Rubavu tukaharara tukahirirwa mu gace bukira mwabaga muri gukora y'ikise pasta twasenda amasengesho afite ibyifuzo n'adafite ibyifuzo muri ubwo buzima nawe urabyumva noneho ndashaka kubabwira imbaraga z'Imana wenda tunasoza igice cya mbere nagiye muri mu rusengero ari mu gitondo hari igisenyi noneho bavuze batanga abantu bo gushima Imana muri nibature ndahaguruka aho gushima Imana mvuga ijambo ry'Imana mu minota nk'itanu bari bambaye navuze mu ijambo abantu barafashwa ariko icyo gihe wari warakize bwa burwayi nyine isura yari kiriya yindi yari yarahindanye bwari ubushe nyine nubwo mbega muri make wari warorohewe ariko n'ubundi nari narorohewe ariko ubundi umubiri warifataga ugaturika ngira ngo n'ubu urebye urabona mfite utundu ndazibona inkovu nyinshi cyane noneho birangiye ndasohoka nyine maze gushima Imana mvuga ijambo ry'Imana ngira ngo navuze ijambo ivuga ngo niba Imana itwishimira izaduha kiriya gihugu noneho mbita nzohoka nzohotse umuntu ahita nzangandegeye hanze arahagarara arambaza ati se amakuru ariko ndebye kuko hari hamaze guca yegera inyuma arambaza ati se bite kusuko nguko niko wavuze bimeze bite nabwira ni narwaye rwaye iki ndangira kumunyuriramo detayi nkuko nzibahaye arambaza ati se ubahe habwa ni mahara haraguru
hehese nzagusura nabaye ni haraharago uko naho nari imvita aho kuba ramira ariko ibibindu barabivura bigakira niko yambwiye je wabonaga ari umwana mwiza w'umukobwa ambwiye ati ibibindu barabivura bigakira nabwiye ndoke ni ngiye nta bushobozi rero wacu dufite cyane ko wacu twavutse dusaba umunyu twahingiraga umuntu kuva kwa mbereza ku cumweru tukamuterera ibirayi tukabitera umuti tukabibagara tukanabisarura abantu bahera ngo ni byacu kandi ari bya rubanda none harambira ati noneho ngiye ndagufasha ndajya nguha umuti ndambwiye ati uzamba umuti kubundo arambwiye ati nzaguha umuti kubundo ndambwiye ati sawa none se uba hehe uzajya unywera he ndambwiye ati nyine mba hano haraguru wewe mbwira aho nzajya nza gufata umuti bo ngira ngo n'umuntu imana yari yohereje ku buzima bwanjye kuko arambwiye ati birashoboka ko udafite ahantu uba kandi koko ndahantu nabaga arangije arambwiye ati se uwaguha nk'utu dufaranga ujye gukodesha ahantu uba nzajya nkusanga ambereza amafaranga 10,000 yakodesha shambrete ya bitatu mu mujyi wa Gisenyi ku musozi awe data we amen noneho iyo nimo mvuga ubu buhamya ngareba naho Imana ingejeje pastor nabyo uratubwira ubundi ni ibiki Imana yakoze mu buzima nyuma y'ibyo bintu byose ntago wadusoreza utatubwiye urumva ukuntu wavuye mu nzu ya bitatu naho ugeze ubu ngo ese ubu uba mu y'igihumbi uba mu yangahe muri make nibyo dukeneye ko uza kutubwira bona byo niba turi buze kubigera noneho bigeze aho umukobwa atangira kumba imiti ntangira kwisiga mbaye imiti yo kwisiga niyo kunywa ntangira kwisiga maze kwisiga urabona aka gasura ntabwo ari kabi oya ntacyo gato rwose urakeye nukuri urambaye neza urasa neza murakoze amen noneho birangiye umukobwa nyine urumva yamfashije muri ubwo buzima nari narihebye ntakumenya ko nigeze niga urumva nyine nuko twahuye ndangije mufata nka mama kuko amvanye ku muhanda amvanye mu mayibobo anjize mu rugo noneho ngajya kumugisha inama nambwiye ati se ubundi mu buzima wumva wakora ngo ni ngiye rwose akazi kose nagakora anyigisha gukora amagato anyigisha gukora amandazi nyine kuko yabonaga ari bwo buzima bwanjye rero nyuma sinzi uburyo twavuganye yumva mvuze igifaransa nambwiye ati se warize nambwiye ati nagiye ariko sinigeze njya kumenya ibyavuye mu manota ariko narize biza ngaye ndavuga ni ngiye nize segonderi ndayirangiza ariko niba manota yarasohotse ntabyo tayuyate wigeze umwishuri mwene nagiye mwishuri hari iyo umuntu ahura n'ibibazo amashuri ndagaragare noneho mo arambwiye ati noneho niba warize ni byiza uzajye kureba diplome noneho unige n'imyuga nizakubeshaho mbo bari byo ngora noneho nyuma njya kumugisha inama nabwiye ni rero urabona amaze gukura cyambere cyo isura yari igarutse Donc ya miti yaje kugukiza. Sha nokuri. Ndi kubona kudufaranga. Uko nari nangiye gukora. Muri make ni kuvuga Imana ishobora gukora idakoresheje imiti cyangwa igakora inakoresheje n'imiti itandukanye. Ya. Buri muntu wese afite uburyo yandikiwemo ashobora kubona mu Imana. Utabarwa. Umuntu ashobora gutabarwa binyuze ku muganga. Ashobora gutabaga binyuze mu bushake bw'Imana. Ubwa mbere nakijijwe n'Imana. N'Imana. Ubwa kabiri noneho habonetse umuntu uzana umuti mbona gukira amen noneho ndagira nambwira ni rero mama niko namwitaga ngiye gukora ubukwe arandeba mvana hasa ngeza hejo nambwira ati genda uzagaruka ejo tubiganireho bumvita akazi keshi yari umuganga ndagenda ngejo nzubirayo umva kandi nakundaga kujyayo kuko niho naririye ifirite karajyo hagaga ifirite niho hambere wari uriye ifirite niho bwa mbere nari ndiye ifirite n'umuceri ko mu mama cyane ntabwo ari umumama yari umukobwa namwitaga mama ariko ari umukobwa arangije namwe ati ese boss ko urumva ufite ubushobozi bwo gutunga urugo nanjye nabwiye none ko umunyonzi atunga urugo nkandwe ngiye uzi gukora gato y'abagenda ngiye ati okay numva wifitiye icyizere ubwo wifitiye icyizere rero none se ufite umukunzi nabwiye nta mukunzi mfite ambwiye ati none se nta n'uwuteganya nabwiye ati nyine naje kukubwira ni nzarambagiza nyuma kandi numvaga nindambagiza nta muntu uzanyanga kuko numvaga maze kugira icyizere cy'ubu buzima indwara ikomeye muri ubu buzima ni ugutakaza icyizere kure habihabaho ni ugutakaza icyizere cy'ubuzima icyo nabwira abantu badukurikiye ku kwizera Yesu TV ntugatakaze icyizere cy'ubuzima ejo bizakunda n'ubwo uyu munsi biri kwanga ariko ejo bizemera ntaho Imana itakura umuntu ntaho Imana itakura umuntu nta naho itamugeza nta ndwara itamukiza kandi rizaba imbuto ndiri mu ngo amen noneho abarambwiye ati rero Bosco naragukunze niba nta mukunzi ufite nanjye nawe mfite
tugombe twubakane wa muganga wa muganga wa wundi wagufashije kukuvura aho namfashije kumvura namureba namwitegereza namvana simugeza hejuru ari umukobwa muremba ndagandire kada ni ntabwo byakunda ndi ngufata nka mama reka njye kubisengera nibikunda nzaza barokure no gusenga rero nico cambe ndagenda ndasenga mugende ndi gusenga imana ndi yavuga iraceceka iraceceka gusa nabwira ndubwi imana icecetse twereka dukunda nubwo nibyanga isatubwira nitabyanga bizemera turakundana umwaka umwe ngira ngo umwaka umwe n'igice bishize imana itaratubwira ko ibyanze cyangwa ibyemeye cyangwa ibyemeye dupanga ubukwe tumaze gupanga ubukwe twandikisha ama invitation turagenda tujya mu murenge turasezerana dusigaza gusezerana mu rusengero twari gusezerana rero kuri 26 tuzuweze kwa 7 2026 noneho kwitarikesha aradwa mwari gusezerana ku itariki zingahe 26 arwara kuri eshatu wibuka ko nge yamvuye ngakira ariko yagiye kwivuza ajya kwa muganga birananirana ku itariki 15 bikomeza kwanga ku itariki 17 abaganga baravuga ati bazi rero turabona afite ikibazo mu mara tugomba kumubaga bamaharande ku itariki 20 hasigaye iminsi itandatu kandi invitation zarasohotse noneho ngira ngo bimaze kubuko abantu batangiye kwiheba fate ibintu birakomeye ibintu biranze uyu muhungu bitebye umukobwa bitebye umukobwa aragerana nukagira ngo 25 ariko ndashimira abapasoro abongere rwose mu rwanda intambara nziza ngira ngo niho mpamvu imana yambamagaye nari imvita abandi inyuma bangomeza kandi ati komera ibi bizemera nawe kandi bitakwemera wowe witakaza icyiza haleluya uzu muntu ukongereye icyizere ijambo ryiza ni mugenzi w'imana ndakurahi haleluya noneho birangiye naza icyo gihe nje kwangira ngarama kwafata ibintu noneho uwari kuba mabukwe aramba magara nambwira ati bosco uri he nambwira niwe ndi mu gakenge ngeze mu gakenge ndi kujya kwa nyirangarama arambwira ati katira ugaruke uko nabona uyu mukobwa agiye kuducika ubwo yari kwa muganga yari kwa muganga muri hospitali so ndatega bitangata nzubira igisenyi ngeze igisenyi nageze igisenyi nka saa 11 z'umugoroba ndamureba turaganira gake gashoboka arambwira ati bosco mu gitondo nzanira agapotaje noneho ndimo se kukuganiriza byimbitse mu gitondo mujyanira agapotaje nk'uko yabinzabye twaganira amagambo atageze ku 8 ubwo bigeze urumva bigeze mu matariki 22 byari 23 ndabyibuka turaganira arambwira ati Bosco warangunze nanjye ndagukunda wambereye umwana mwiza wambereye imfura ariko ndikumva rwose ngiye kugusiga ariko akubwira ariko ambwira ubwo hari habaye nko mu matariki angahe hari 26 ubwo ni 26 hasigaye iminsi itatu ndambwira ndihumura ubwo watangiye kuvuga gukira biri hafi kandi ubwo watangiye kujya na nyina aratanga yabonye nyine tumugaburiye akajya yambwiye ijambo n'ubu ngenderaho muri ubu buzima ni ijambo riri muri Yeremiya 33:2 avuga ngo imana niyigira ikirema yanarangiza ikagikomeza yambwiye ati imana yakurinze biriya bihe byose kandi abari bayifitemo uruhare barahari n'abarozi kandi bari hafi aho ntuye twari dutuye aho mvuka urumva bari barindiriye ko nyine ubuzima bukorwa n'isoni noneho arambwira ati ihangane imana yigira ikiremye ikagikomeza arambwira ati nicare hano ngwegamire ndagenda ndicara aranyegamira abwira mama we ngo nasohoke mama warasohoka umukobwa aranganiriza arambwira ati ihangane ukomere uzaba umugabo uzaba umukozi w'imana uzabwiriza ubutumwa bwiza isi yose yewe uzajye mu bihugu bitandukanye ngo hatuyeho umugisha ko numva amagambo uvuga so arimo kuraga kubera ihamya tuya ntabwo ndimo kukuraga ndi kukwifuriza umugisha w'imana uzagere kure hano harimo kubimbwira
ahamagara mama we aramubwira ati rero uzamukunde muzankundire Bosco ni umwana mwiza twarabanye kandi yamereye injuti nziza noneho igihe arimo kuvuga ibyo twiciranye na mama we noneho nanjye urumva yaranyagamiye mu gituza umwuka urahera abarapfuye amaze gupfa nanjye mbita njya muri koma yapfuye muri koma yapfuye anyegamiye mu gituza ubwo muri kuganira twari turimo tuganira ahamagara mama we aramubwira ati Bosco muzamukunde yambereye umwana mwiza yamfashije gusenga yamfashije kumenya imana muzamukunde none wakivuga ibyo avuga ati reka mbe nduhutse urumva noneho anyega yaranyegamiye mu gituza nza nushaka kumwikoraho ngo aruhuke dusanga umwuka warangiye yo komera uwo mwanya rero nahise njya muri koma urumva nawe bamujyana muri moruge nanjye nzegara mu bitaro navuye muri koma rero ku wa gatanu mu masaha kenda z'ijoro bukere ku wa gatandatu ku munsi w'ubukwe abari nabo tujya gushingura yo umunsi w'ubukwe bwo gushyingirwa uhinduka umunsi w'ubukwe bwo gutaha k'umugeni wa Kristo uba uwikiriyo ubuzima nanyuzemo bucagaguye nuko bwari bumeze mu by'ukuri pastor turagushimiye cyane kubw'ubuhamya bukomeye tubwira abantu ko nubwo duca mu bikomeye ariko Imana ihari kugira ngo dukomeze kandi tubwira abantu yuko mu buzima bwabo hariho umuntu yateguye kuri buri kiciro cyahugeze yego nkuko uyu mumama cyangwa se uyu mukobwa Imana yari yaramuteguye ku buzima bwawe kuri mission iri determine pour mission determine mission runaka kandi ya irangiza akagenda mbibutse rero ko umuntu wese agira mission ku buzima bwawe iyo irangiye aragenda mu buryo bumwe cyangwa se ubundi yego turabashishikariza rero bakunzi ba Yesu bakwizera Yesu TV kuzakurikirana igice cya kabiri cya Pastor Byishimo Jean Bosco murumva ko afite ubuhamya bukomeye twongera kubashishikariza gukora subscribe ndetse na notification kugira ngo mukurikirane ibiganiro byose bica Kwizera Yesu TV tubahishije ibintu byinshi kandi byiza Imana iduhana umugisha reka dusoze dusenga pastor wasoza usengera abantu bakiri mu bigeragezo nk'ibyo baciyemo abarwayi n'izindi ntambara kugira ngo bakomezwe n'Imana kandi Bibiliya ivuga ngo nta kigeragezo kiza atari rusange mu bantu ngo ariko hamwe n'ibyo Imana izabacira kanzu uko kubisohokamo usaba ubasabira kugira ngo Imana ibacira kanzu babisohokemo kandi mu gihe batarahabwa kubisohokamo nk'uko marayika amanutse akongera imbaraga muri Yesu igihe yari mu murima wa Getsemane nabo Imana ibabakorere yego reka dusenye Imana data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri Alpha na Omega uri itangiriro n'iherezo nowe ugira ijambo rya nyuma ku mundu dusenga abantu bakiri mu bigeragezo iby'uburwayi iby'intambara ibyo kwangwa iby'ubushomeri ubaha umutima ukomeye ubasure ubagenderere ubakomeze nk'uko wankomeje ngava muri ibi biha amahoro kandi nzi neza ko unyumvise tubasabiye imbaraga tubasabiye umugisha wo kwihangana kuko kwihangana nibyo byonyine bitugeza mu masezerano urakoze kubyumvise ni mu izina rya Yesu Amen. Utari wasoza rero ari umuntu wakenera kugira ibyo kubaza ku buhamya watanze cyangwa se ukeneye amagambo y'inkomezi akubaza uburyo waciye muri ibyo bintu byose ukabasha kwihangana kandi ukaguma mu gakiza watanga nimero ya telefone bashobora kukuboneraho cyangwa ubundi buryo bakoneraho Nimero yanjye ya telefone ni 07 783 633 213 073 833 213 iyo niyo nimero nkoresha kuri WhatsApp Imana ibahereza umugisha ndetse wanayimbamagara aho kambona yasa guha umugisha naho ubutaha murakoze cyao cyao Imana ibaha umugisha Amen.